Nyine ubwo nyine nta kundi, sibyo? Ariko nyine none wese ayo makuru ngo wase nta kintu umara. Ariko noneho abasazi babaye benshi. Nta kintu umaze. Amakuru se ndayararira? Eh? Ndayararira, ariko uba wanyweye ibi. Ubwo noneho mugiye ubusa se. Nayo ayo makuru ndayararira njyewe. Bamwise n'akajana. Aho uzi kurimbwa, man. Nyine nariba, ariko sibyo ubundi Ah, wowe cyane. urumva, ariko nyine ndabona usigaye umeze neza nyine, nariba, sibyo? Ese usigaye uri n'umutinganyi se? Amakuru nyine nayo ngayo. Noneho ukuntu unyirebesha nk'iki. Caho cya wa mugenga we. Akantu kabo kagenda kabunza ubugambo, ngo mbonye abantu basambana, ngo mbonye iki, ngo mu ishyamba pa cyanda wambwa. Shayina, nari ngukumbuye nyine, nanze kuzana mu rugo, hariyo akavuyo, hariyo abantu benshi badusuye. Mwabonye abashyitsi? Waza ariko tukaba twicariye hano. Nta kiganiraho gatoya, niyo mpamvu nari ngutegerereje hano. Nanjye ko mfite umwanya. Amakuru y'iminsi? Ndumva hari umuntu umpamagaye, ndabona ari mushuti wanjye Alice. Umeze gute, Arisa? Uje kunsura? Noneho nanjye nari ngukeneye, ariko ndabona mu rugo hari akavuyo. Kanze nyine duhure, kanze nkwereka ahantu duhurira niba ushaka ko tuganira. Okay. Nyine ubwo nyine nta kundi, sibyo? Ariko nyine none wese ayo makuru ngo wase nta kintu umara. Ariko noneho abasazi babaye benshi. Nta kintu umaze. Amakuru se ndayararira? Eh? Ndayararira, ariko uba wanyweye ibi. Ubwo noneho mugiye ubusa se. Nayo ayo makuru ndayararira njyewe. Bamwise n'akajana. Aho uzi kurimbwa, man. Nyine nariba, ariko sibyo ubundi Ah, wowe cyane. urumva, Cyane. ariko nyine ndabona usigaye umeze neza nyine, nariba, sibyo? Ese usigaye uri n'umutinganyi se? Amakuru nyine nayo ngayo. Noneho ukuntu unyirebesha nk'iki. Caho cya wa mugenga we. Akantu kabo kagenda kabunza ubugambo, ngo mbonye abantu basambana, ngo mbonye iki, ngo mu ishyamba pa cyanda wambwa. Teta, bite? Waje se? Mba naje, nari ngukumbuye. Umeze ute se? Sha, ndi kumva uri guhumura myinshi. Nanjye Myinshi. nari ngukumbuye. Ndakumva nambaye neza. Ese nambaye neza? Ese wowe kuba utandabura, bite byawe ubundi? Buriya hari impamvu, hari umuntu uri kunyitaho muri iyi minsi. Nari mbizi. Wese kuba waciye abantu amazi. He, gute se? Ahubwo nanjye nzashake umuntu nanjye unyitaho nk'uko nakwitaho. Iyo ngose. Gako. Ni ukuri pe, nanjye nshaka inzobe nk'iyawe. Ubutaha se ko wari wanciye amazi uri kunsomera, ubu wowe nabikujyanamo ukabyemera? Ahubwo se bigeze hehe? Kubigeza ahantu heza ra. Ii, byarakomeje. Ubu ni chéri na chouchou, ubu ni nko kurya ubuki, turi mu bwa buki, turi mu Ariko kwa buki. ye, ibintu bimeze neza, nta kibazo? Bimeze neza, ubu umwana ari kurya undi. Reka, agiye kumureba se? Twarahuye, ahubwo se bwakwira tutabonanye? Muranabona? Nawe waramubonye? Buri munsi, buri Amaso munsi. ku maso? Naramubonye. Wabonye se ameze gute none? Nabonye ari cyiza, ahubwo Ii, hazagwa n'umuntu. Reka. Uzi ko nsigaye ndara ndamurota? Niba yarampaye imiti tujya guhura bwa mbere, nanjye simbizi, kuva navuka nibwo nakunda. Reka, ubu ngubu nawe warasaze, uri mu rukundo. Se waretse nkakurangira? Gusa Uzabaho gutya gusa. Uzi ko tugiye kuzarekuzanya ntitube inshuti, tugiye kuzacikana kubera nawe nta muntu ugira. Reka, njye ntabwo nshaka kubyinjira. Ntabwo nzaba mfite chéri, wowe nawe ufite, niturangiza. Igihe ibintu Ngo ubu se nzajya nkubwira amabanga yanjye, wowe nta kintu urambwira? Erega ugomba kumbwira ko ndi inshuti yawe. Reka, nta Kandi kintu nzongera nanakugira inama. kukubwira. Nubwo nakugira inama si wanyumva, ariko nyine hari byinshi nyine uzaboneramo, kandi bikubwira ntunyumve. Nta kintu nzongera kujya nkubwira, nzajya nkubwira ibyanjye gusa, wumva inkuru zanjye gusa. None nawe ushaka kumpa ikigabo? Naguha pasi ariko. Ubwo atana ubusaza ariko. Rusaza sinakweretse ifoto wa wundi wanjye nakuye kuri Fibi. Namubonye ko nabonye nawe ameze nyine nk'akuzemo gakeya. Nagakuze nuko nyine aba ari ifoto, sinzi uko baba bifotoje, je twarihuriye. Nabonye ari bogari. Rumbereye. Uzi ukuntu tumeze neza. Tuzareba aho bizagarukira da. Umva ubu bimeze neza, ni ubuki turi mu kwa buki, ni nk'ubuki burajojoba kwa kundi inzuki ziba zitaraburya. Tuzaba tureba ahantu bizagarukira. Nese waretse wowe wazagiyeho ugashaka icyana. Shingira nta nkunda ibintu nyine byanuze bya Fibi. Njye rero byaramiriye, ubwo nyine nakundi reka nigumire mu byanjye. Muracyararanye shari igiye mu bije ntagaragahararo. Mukunda muracyaragahararo. Ntagaragahararo mukunda. None se ubwo ngo ugushaka umago n'urwaheye? Kuri Fibi. Ariko mana yanjye. Ahubwo se nta mukora abagabo ni kuri nta handi mwabakura atari kuri kubona kuyeho yamiriye kuba ari sheri na shishu. Nibipata n'urugi nibiramuka biguhiriye nanjye nzajya. Oya byaramiriye. Maze ubu turi gupanga ubukwe. Reka da nubwo se bwajemo. Wowe urasigaye ngutaye uri singwa gutya. Ese naho ngaho bigeze? Umva nimba ari aho ngaho bigeze, umva none nanjye ndemeye ubu nanjye bashakira ikigabo ni ukuri kizatakikira mu mago. Ako tugakora igikwe n'icyawe. Nimba ari aho ngaho bigeze rwose buriya ubukwe ni bwiza. N'umuntu wakwemereye ko mukora ubukwe rwose aba anagukunda. Nese kumva Imana itaranyihereye. Nzabibara mbibonye ariko. Imana yanyihereye umugabo. Cyangwa ni imitoma bakubwira. Aya ntabwo ari imitoma. Maze ubu dushigaje kujya iwabo akanyereka. Iwabo ni hehe? Nyamara kuri Fibi haba ibyaha ni Muhanga. Ni Muhanga. Nta nubwo ari kure kumva ko ari hafi yo mu mujyi. Nari nzi ko ari nk'umuntu nyine wo mu bindi. Muri za Nyamasheke. Reka ni hafi naratomboye. Ubu ugiye kunsiga mu cyaro koko? Iyo Imana yaguhaye irakudabagiza. Nyine ugiye kunsiga mu cyaro. Waretse nawe nkagushakira. Kandi uzi ahantu dukura ibyaha. Njye se suzi aho nakivanye. Uzanshakira nyine igifite gahunda kizaza. Sindabona se ufite telefone. Nayifite. Uzagurireho mega ujye kuri Fibi urebe icyiza mwandikirane. Nawe kizaguhira. Washobora kubwira wawe ko njyewe usamira. Ntese ubu njyewe nari nzi ko yamira ariko ubu byaciye. Nari fureshi. Ariko ubundi wazaje ninjya iwabo nkazamusaba tukajyana. Nta kibazo. Yegana inshuti yawe. Cyangwa ko tugiye guhuza ngiye gupanga ariko ubu tugiye guhuza kuva unyemereye yuko nawe ugiye kujya ugashaka umukunzi tukaba babiri tukaba bamwe. Cyangwa nzamugutwaresha. Nzamugutwara. Ya sibyo byo ntabwo twa niba nza nimukwereka utazafuha ngo ntwarire umukunzi. Uzashake uzashaka uwawe. Nzabigufasha. Okay, ni byiza pe kuko harimo igiko nta kibazo nanjye ndabyishimiye ako nyine nese ubukwe buzabajyana. Itariki ntabwo zari zatangazwa. Ariko nanjye ni ukuri pe nanjye rwose ubwo ubwiye ko wowe byaciyemo ni ukuri nanjye rwose munshakire ni ukuri pe. Munshakire ni ukuri nzabigufashamo. Ni ukuri bimfashemo ni ukuri nanjye numva rwose mbese bishaka. Reka njye gutunganyiriza abo bashyitsi. Papa yambwiye ngo baze kugenda bariye. Tuzasubira ariko nyine ni ugushaka mega. Nawe tuzasubira. Ukuntu nanjye nagize nyine ngaho bayika ngiye gutunganyiriza. Sawa mugoroba mwiza. Sawa. Sawa. Ariko teta koko teta ye rwose byaciyemo pe ariko nanjye waza kugerageza amahirwe nkareba ko nanjye nkareba ko nabona umushinga. Umva mfata telefone kuri Fibi ndebe. Ese ibintu mbona ndimo kurota ndimo bisa ndi kubona ni ibi umuntu wese wanyandikiye ngo hayi ngo naragukunze ngaho mana sisi mashiri noneho namushakaga kaneba ukuntu ameze yesi byo umusore mwiza we umva akaduki tugatangiye ducatane kamusubize yewe data we uyu musore kari mwiza. Ubwo se ubu ngubu azanyemera we yambwiye ngo yankunze cyane duhura azanyanga. Umva none nanjye ngiye kwiyemera kuri Teta mbwa ati nanjye nawe umushiri mwiza umurusha ubwiza. Cyakoze mana ya kega umuhungu we. Kanicare hano n'ubundi njye kuri Fibi n'ubundi nabirenze tu. Ubundi nta kintu ndimo ndakora se. Kangiye kuri Fibi ndebe wa mubiyana namusubije. Yewe we! Mana yanjye. Ibintu nari narabi nahoraga ingingimira hasi hejuru. None arancubiye. Yewe we! Kanicare murebe neza. Mana yanjye we! Dore imiterere. Dore nyashi we mama.